Jenny yisanze ari we warokotse ku kirwa wenyine. Iki kirwa nticyari gisanzwe kuko hariho igikoko kinini cyane kimeze nk'ifi cyahigaga abantu hasi hejuru. Filime yiswe Sweetheart. Umugore witwa Jenny yisanze ku nkombe z'ikirwa ari we wenyine uhasigaye. Akiri muri ibyo ahangayitse nibwo yarebye ku ruhande abona umugabo urambaraye hasi bamwitaga Benedict Samuel. Yagerageje gukora uko ashoboye kugira ngo atabara ubuzima bwa Samuel, gusa bibi by'ubusa kuko yari yakomeretse cyane kandi yananyweye amazi menshi ahagije. Gusa mbere y'uko apfa yabwiye Jenny mu ijwi ritoya ati wigeze ukibona. Undi abuze uko abigenza nibwo yafashe akabunda karasa hejuru urumuri rumeze nk'umuriro, atangira kugenda agenzura akantu ku kandi kari ku kirwa gitoya. Mu ijoro ririmo imvura nyinshi cyane yarihishe. Mu gitondo nibwo yabonye ku nkombe hari amafi menshi yahapfiriye asanzwe, ndetse abona n'ibifi binini ubona bimeze nk'ibyishwe atari nk'ibisanzwe. Jenny yaracukuye ahamba mugenzi we Samuel, yafashe ikibiriti yakuye muri bya bintu yari yatoye ndetse aroba n'agafi aza kugateka nijoro. Bukeye bwaho yagiye hahantu yahambye Samuel ahasanga amaraso menshi cyane, ubwoba buramutaha. Arebyemo neza buri umubiri wa Samuel nibwo yahise amenya ko ashobora kuba atari wenyine ku kirwa, hashobora kuba hari inyamaswa irya abantu cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyamwica nawe. Ako kanya yahise atangira gusongora igiti byibuze nihagira ikimwata akabashe kwirwanaho. Ku munsi ukurikiyeho Jenny yitegereje neza mu mazi hakurya abona hari ibintu biri kureremba hejuru y'amazi, niko kubisanga. Abigeze asanga ni ivarisi, ari kugenda abisanga. Abigezeho yibiye mu mazi gatoya abona umwobo munini cyane ariko ntiyawitaho, afata baga arikomereza. Muri iryo joro niho Jenny yumvisha indege iciyeho, yese afata yambundi irasa umuriro mu kirere ararasa. Aho urumuri ruri kurengera ahabona ikintu kimeze nk'ikinyamaswa, ubwoba buramutaha ahita aza arihisha. Aho yihishe yumva ikintu gitangiye kuhegera gisakuza, gifite amajwi akanganye kandi giteye ubwoba. Icyo cyari cyo gikoko cyari cyatwaye umubiri wa Samuel. Icyo gikoko ntikigeze kibona Jane, kisubirira mu mazi agerageza gukoresha ya varize ahunga, gusa bibi by'ubusa. Jane aza kubona ikintu aryamamo nijoro yihishamo, cya kintu kiza kumwataka gitangira gusunika cya kintu yaryamyemo, gusa birangira kitamwishe. Jane mu gitondo yagerageje kwica ifi nini cyane ayishyira ahantu cya gishaka kinini kireba, nawe aragenda yihisha ahantu mu mwobo ashyiraho ibintu kugira ngo kitamubona. Jane yaje gusinzira, abyutse mu gitondo asanga yafi yagiye cyayiriye. Jane akiri muri ibyo yabonye igisate cyo hejuru cy'umubiri wa Samuel, yese yigira inama yo kugitega cya gisimba ubundi akaza guhangana nacyo. Umubiri wa Samuel yawushinze ku giti aho igisimba kireba nk'uko yari yabigenje ku ifi, nabwo aragenda arihisha. Jane yabonye ari ibitangaza, igisimba atabasha guhangana nacyo gifite ubushobozi burenze ubwe ari umwe. Jane yigira inama yo kureba ukuntu yajya aryama hejuru mu biti. Yumvaga yizeye neza ko hejuru ho wenda igisimba kitazahagera, gusa muri iryo joro igisimba cyaramubonye hejuru aho yimanitse, niko kugerageza kumumanura. Jenny nawe arahanuka yitura hasi, igisimba gitangira kumuhiga hasi hejuru. Jenny agerageza gutabara ubuzima yirukanka cyane ku nkombe. Igisimba kirasimbuka cyane n'imbaraga nyinshi kimugwa imbere. Jenny ahita gitera rya cumu ribaje mu giti yari yakoze. Igisimba kita kimukubita kimunaga hirya. Igisimba kubera inkuba zari ziri gukubita cyumva kigize ubwoba, kirongera gisimbukira mu mazi kiragenda. Umunsi ukurikiyeho Jenny yabonye akantu k'akato kari kureremba hejuru y'amazi. Yoga asangamo abantu babiri, asanga arabazi, sheri wiwe Lucas ndetse na sheri wa Samuel Mia. Barahoberanye cyane, yumva kwiheba kurashize. Ababwira ko hano hari igisimba gihambaye cyane, ko cyari kimwishe habuze gato. Abandi banga kubyemera, bamubwira ko ahubwo ari ukubona ibidahari kubera ubwoba. Jenny yabasabye ko bavaho kw'icyo kirwa, ko rwose atigeze babeshya ko hari igisimba kijya kiza mu ijoro aho ngaho. Mu gihe abandi banze kubyemera, Jenny n'ubundi n'ubwoba yahahamutse ise yifatira bwa bwato bari bajemo, agerageza gushaka kubacika. Abandi bahise bamufata atararenga n'umutaru. Mia ahita amukubita ikintu ahita ahwera. Jenny mu kubyuka asanga bamuziritse. Mia atangira kumushinja kwikunda, uburyo yari abataye ku kirwa we bonyine, amubwira ko nta mutima agira. Lucas yatangiye kuvugisha Jenny ari bonyine, batangira gutongana amubaza impamvu yari abasize. Undi nawe amubwira ko mu by'ukuri aho ngaho hari igisimba, ntago babyemeye. Batangira gutongana, hatangira kuzamo n'ibintu byabo byo mu buzima bwite. Lucas atangira kumutonganyiriza uburyo Jenny nta mafaranga yagiraga, uburyo yamugoraga, yamuvunaga,
kumutunga, ko nyuma y'ibintu byose yamukoreye yarahisemo kumusiga ku kirwa wenyine. Jenny nk'umuntu wari uzi igisimba kiri aho ku kirwa yanze kuremereza umutwe yorohamo. Bakiri muri ibyo bumva urusaku rwa Mia hari ikiri kumujyana. Lucas mu kwirukanka agerageza gutabara igisimba kimukubita kimwigizayo. Mia kiramutwara kiramurya. Undi nawe yahise yirekura. Mu gitondo bahise banzura ko bari buve ku icyo kirwa, barapakira barateka amafi ahagije, barapakira muri ka kato bagira bava aho ngaho. Bari mu bwato bari guhunga, cya gisimba cyahise kibatera mu mazi gitobora ka kato bari kugendamo ndetse kihita gifata. Lucas afata ka kabunda karasa umuriro arakirasa gica munsi, niko kuhita gikurura Jane kimumanura mu mazi hasi kimwerekeza muri wa mwobo umwe Jane yigeze kubona. Igisimba cyari giteye nk'umuntu ariko nanone giteye nk'ifi ataragera mu mwobo neza. Yese gitera icyuma mu rubavu kiramureka. Lucas yahise amanuka aza kumutabara ngo boge bazamuke. Igisimba cyahise kimwataka kimumanura muri wa mwobo hasi, abyitegereza barenga mu mwobo hasi. Jenny yahise yoga agaruka kuri cya kirwa, yahise abona nta yandi mahitamo afite niko guhita atangira kongera gusongora ibiti maze ahangane n'icyo gisimba. Yagerageje gutunganya uburyo bwose ari buze kurwanya icyo gisimba, atangira gushyira ibintu byumagaye impande zose, akorana n'amacumu menshi yo kuza kugitera. Muri iryo joro nanone igisimba cyaragarutse kirigaragaza. Jane nawe yari yacyiteguye mu buryo bwose bushoboka, niko kuhita kongeza bya byatsi byumye yari yagiye azengurutsa inkombe yose, abagiturutse inyuma abagiteye icumu mu rubavu. Nanone cyahise kimukubita arazamuka bandagara nk'iriya. Igisimba yarongeye agitera icyuma mu mutima. Iherezo biza kurangira igisimba kikubise hasi, agiteragura ibiti yarakishe. Gusa nawe nta buryo bwo kuva ku icyo kirwa yari asigaranye, niko filime yarangiye.